Macademia ni utubuto duto cyane turyohera kandi dukungahaye ku ntungamubiri nyinshi cyane zitandukanye zifasha umubiri wa muntu gukora neza. Utu tubuto twa Macademia duhingwa cyane cyane ahantu hashyuha kandi hegereye Equateur Tropical Zone nko muri Australia. Utu tubuto twa Macademia duhingwa cyane cyane ahantu hashyuha kandi hegereye Equateur Tropical Zone nko muri Kenya. Utu tubuto twa Macademia duhingwa cyane cyane ahantu hashyuha kandi hegereye Equateur Tropical Zone nko muri New Zealand. Utu tubuto twa Macademia duhingwa cyane cyane ahantu hashyuha kandi hegereye Equateur Tropical Zone nko muri Indonesia. Utu tubuto twa Macademia duhingwa cyane cyane ahantu hashyuha kandi hegereye Equateur Tropical Zone nko muri Afurika y'Epfo. Ubusanzwe utu tubuto twa Macademia habamo ubwoko bugera kuri 7, nubwo ubukunze kuribwa cyane ari 2 gusa. Ubusanzwe utu tubuto twa Macademia turasarurwa kimwe n'ubunyobwa kandi nazo zikorwa mu gihu cyangwa igishishwa. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe intungamubiri dusanga muri Macademia. Imbuto za Macademia zikungahaye cyane ku ntungamubiri za fibre igira 23% y'izo ntungamubiri ukenera ku munsi. Ubwo ni amagarama 100 usangamo fibre zingana na garama 8.6. Imbuto za Macademia zitanga imbaraga ku mubiri, ubwo ni garama 100 zitanga imbaraga zingana na kalori 718, ni ukuvuga 36% by'imbaraga umubiri ukoresha ku munsi. Imbuto za Macademia zirimo izindi ntungamubiri zitandukanye cyane zirimo imyunyungugu. Imbuto za Macademia zirimo izindi ntungamubiri zitandukanye cyane zirimo ibirinda umubiri antioxida na za vitamine z'ingenzi ku mikorere myiza y'umubiri zirimo umuringa, copper, cuivre. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo ubutare. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo magnesium. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo manganese. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo phosphore. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo calcium. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo n'indi myunyungugu ifasha umubiri mu mikorere itandukanye. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo phytosterol. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo beta-sitosterol. Imbuto za Macademia zirimo intungamubiri zitandukanye cyane zirimo ibijya gusa na cholesterol nziza. Reka noneho turebere hamwe akamaro ka Macademia ku buzima. Kurya utubuto duto twa Macademia ku ifunguro ryawe rya buri munsi bifitiye akamaro cyane umubiri, kuramba ndetse no kurwanya indwara zibasira imikorere y'umubiri. Reka noneho turebere hamwe akamaro k'utu tubuto twa Macademia ku mutima. Kubera nta cholesterol na nke irangwa muri utu tubuto twa Macademia kandi tukaba dukungahaye kuri phytosterol na beta-sitosterol, ibi bigabanya urugero rwa cholesterol mbi LDL mu maraso, zikongera urugero rwa cholesterol nziza HDL mu mubiri wa muntu. Kuba utu tubuto twa Macademia turimo kandi ibinure bituzuye neza bishinzwe kurinda umutima, bigabanya urugero rwa cholesterol mu maraso ndetse bigasukura imijyana mu mubiri wose.
utu tubuto twa Macademia turinda ku buryo bukomeye indwara z'umutima ziterwa no kwifunga ndetse no kwitambika kw'ibinure mu mitsi ijyana amaraso. Reka noneho turebere hamwe akamaro k'utu tubuto twa Macademia mu kuba isoko ikomeye ya fibre. Utu tubuto twa Macademia turimo fibre zingana na 23% by'iz'umubiri ukenera ku munsi. Imbuto za Macademia zifasha kumva uhaze kandi bikakurinda kurya cyane, bityo zikaba zaba ningenzi cyane kubifuza kunanuka. Imbuto za Macademia zifasha mu igogorwa ry'ibindi biryo tuba twariye, zikarinda kandi kwituma impatwe, constipation n'ibindi bibazo bishobora guterwa n'igogorwa rigenda nabi. Reka turebe akamaro k'utu tubuto twa Macademia mu kongera ubwenge no gufasha ubwonko. Imbuto za Macademia zirinda kandi zigatuma urwungano rw'imyakura rukora neza cyane mu mubiri. Imbuto za Macademia zikungahaye ku muringa uboneka muri zo kandi ufasha mu gukora uturemangingo tw'ubwonko twitabazwa mu guhanahana amakuru ku bwonko. Amavuta ya Macademia akize cyane kuri acide yitwa oleic acid, igira uruhare runini mu kugabanya ububyimbirwe no gufasha kwibuka cyane no gufata mu mutwe. Imbuto za Macademia zirinda kandi ibimenyetso bya asima, kimwe n'urugero rwa cholesterol mbi, kandi zongera cholesterol nziza mu mubiri. Reka turebere hamwe akamaro k'utu tubuto twa Macademia mu gukomeza amagufa, uturemangingo n'ingiramubiri. Kubera imyunyungugu imbuto za Macademia zishyizeho zigira uruhare runini mu gukomeza uturemangingo. Kubera imyunyungugu imbuto za Macademia zishyizeho zigira uruhare runini mu gukomeza ingiramubiri, tissue. Magnesium dusanga mu tubuto twa Macademia dufasha imikaya n'imyakura mu gukora neza, ari nako ituma umutima utera neza. Reka turebere hamwe akamaro k'utu tubuto twa Macademia mu gutuma uruhu rudasaza. Akamaro k'amavuta aturuka ku mbuto za Macademia ntiwakavuga ngo ukarangize, kuko aya mavuta arimo acide palmitoleic acid zitandukanye zifasha uruhu, zigatuma uturemangingo two ku ruhu dutinda gusaza. Akamaro k'amavuta aturuka ku mbuto za Macademia ntiwakavuga ngo ukarangize, kuko uko uruhu rugenda rusaza niko iyi acide igenda ishira vuba, kandi ni ingenzi cyane kugira ngo uruhu rugire itoto. Niyo mpamvu uzasanga mu mavuta n'ibindi bikoreshwa mu kugira itoto ry'uruhu biba birimo amavuta ya Macademia. Reka turebere hamwe akamaro k'utu tubuto twa Macademia mu kurinda uruhu, imisatsi no gucika kw'imisatsi. Imbuto za Macademia zifite ubushobozi bwo kurwanya ubushobozi no kurinda uruhu gusaza, antioxida. Imbuto za Macademia zifasha umubiri gusohora ibyitwa free radicals zangiza ingingo zitandukanye z'umubiri zidasize umusatsi n'uruhu. Ibirinda umubiri bizwi nka antioxida biboneka mu mbuto za Macademia bifasha uruhu kwiyuburura no kurushaho guhorana itoto. Amavuta ya Macademia yinjira mu myenge y'umusatsi agafasha imisatsi gukweduka neza no kugira ingufu ku buryo idapfukapfuka byoroshye, kandi ikayirinda gucikagurika. Amavuta dusanga mu mbuto za Macademia akoreshwa mu guteka ibyo kurya cyangwa gusukura uruhu n'umusatsi mu kwisiga. Reka noneho turebere hamwe ibintu ugomba kuzirikana ku mbuto za Macademia. Imbuto za Macademia ntizirangwamo gluten, ziba ziri gluten free, bityo ni ingenzi cyane mu gutegura ibitarangwamo gluten. Ku bantu barwaye celiac disease cyangwa bagira ubwivumbure bukabije ku biryo birimo gluten,
birumvikana ko aya mavuta dusanga mu tubuto twa Macademia zibafasha. Aya mavuta kandi ashobora gukoreshwa nk'uko aya elayo akoreshwa. Ushobora kuyatekesha cyangwa ukaba wayongera mu byo kurya bihiye ndetse na salade. Amavuta dusanga mu tubuto twa Macademia ushobora kuyisiga ku mubiri cyangwa se ukayisiga mu musatsi mu gihe umaze koga. Reka tukwibutse ko ushobora kongera kumva iki kiganiro kugira ngo urusheho gusobanukirwa birushijeho ibi tumaze kubaganirizaho kandi bikakugirira umumaro. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane. Bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.